Ubundi buri gihe cyose nujya guhemuka, ujya ubasha kuba watekereza kabiri cyangwa se wasubiza ubwenge inyuma, ubanze wareba icyo ugiye kuba wakora ngo kingana gute, cyangwa se kiraza kuba cyagira uburemere bungana gute ku muntu gikoreye. Dutangiye inkuru yacu aha ngaha, ndetse umugabo yari arimo abwira umugore ati: "Chérie, ndakeka ibyanjye nawe ari ahangaha birangiriye." Ati: "Ugomba kuba wagenda ibyawe, nanjye nkabasha kuba nakigendera ibyanjye." Ubwo imodoka nayo yari iri mu rwego rwo kuba yarwatangira, umugore niko kuba yakanga kwinjira muri bisi, ndetse umugabo asigara muri bisi wenyine n'umwana. Kumva umugabo akimara kuva aho ngaho muri bisi yigendeye, yahise haza undi musore ndetse ufite Vigo, aba yaparika aho ngaho inyuma. Kumva umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Ese ubu ngibi ibi ni ibiki byo?" Ati: "Ibi ngibi ndaza kuba nabyita ngo iki noneho?" Ati: "Gute umugore wanjye yabasha kuba yansiga aha ngaha njyenyine?" Undi mugore wari urimo aho muri bisi niko kuba yabwira shoferi ati: "Shoferi," ati, "dufashe uba uhagaritseho bisi gatoya," ati, "turatekereza mugenzi wacu ufite ikibazo agomba kuba yabanza kuba yakemura." Kumbe barakwereka umugore amaze kuba yasiga umugabo, yaje ahangaha yisekera, avuga ati: "Erega n'ubundi wowe sinagukundaga." Kumbe wa mugore nawe wahagaritse shoferi ngo ntabe yahagarara, babashije kuba bazana hano ngaha, atangira kuba yabwira umugabo ati: "Ese mugabo," ati, "uriya ni umugore wawe?" Ati: "Ndi kuba nabona wijyaniye n'undi mugabo." Ati: "Ngewe ntabwo ndi kubasha kuba nabyumva cyangwa ngo mbyemere." Kumva umugabo yaje hano atakamba, atangira kuba yahamagara Tasanati, ati: "Sanati, ndakwinginze," ati, "kubera icyo ushaka kuba wansigana n'uyu mwana?" Kumbe na wa mugore nawe yaba atangiye kuba yabyivangamo, amubwira ati: "Ese uri umugore ugira umutima ku buryo wasiga umwana wawe ungana gutya?" Umugabo nawe niko gukomeza yinginga, amubwira ati: "Asanati," ati, "ndakwinginze ngarukira," ati, "garukira uyu mwana rwose, urabona ko atarabasha kuba yakura." Kumbe ikigabo nacyo icyahise gitangira kuba cyava mu modoka, niko kuba cyaza gikurikiye Asanati, gitangira kuba cyabwira umugabo ati: "Ese mugabo, wowe ufite ikihe kibazo?" Ati: "Kuba uri umukene hari icyo ngiye bibashe kuba byavuga ku buzima bwanjye?" Wa mugore niko gutangira kuba yambwira ati: "Yewe mugabo," ati, "biri kuba byaba kuri uyu musore," ati, "nawe ndakeka byabasha kuba ibyakubaho." Ati: "Se uratekereza ibyo uwo mugore ari kuba yamukorera, uwo atabasha kuba yabigukorera abonye ukuruta?" Umusore w'ahangaha yari arajwe inshinga no kuba yasaba imbabazi umugore we, amubwira ati: "Ndakwinginze, wibasha kuba wansiga muri ubu buzima ndi kumwe n'uyu mwana ungana gutya rwose," ati: "Ndakwinginze." Asana ati niko kuba yamubwira ati: "Ariko rava, narakubwiye wanga kuba wakumva," ati, "rero nicyo gihe cyo kuba nabasha kuba nagenda." Rava niko kuba yabwira Sanata ati: "Ariko nanjye uribuka ko nabashije kuba nagusezeranya ko nzabasha kuba nakwitaho ko nshoboye." Asanati niko kuba yambwira ati: "Ziba ariko," ati, "uri kuba wavuga ayo magambo gutyo," ati, "urabona ngewe nabasha kuba nakomeza kuba nakihanganira kubana nawe uri umugabo w'umukene?" Ati: "Icyo nzi cyo uri umuhombyi gusa," ati, "ahubwo," ati, "genda ujye kuba wabana n'icyo cyana cyawe nacyo, uzashake nyine uzajye ibere," ati, "kuko ngewe," ati, "ntabwo nakomeza kuba inahibera umwana w'umusabirizi cyangwa se w'umugabo udafite amafaranga." Rava niko kuba yabwira Sanata ati: "Ese nibyo ubashije kuba wankora mu byiza byose n'ibibi twabanyemo?" Ati: "Aka kanya nibwo ubashije kuba wabona ko ndi umuhombyi cyangwa se ndi umukene?" Ati: "Ariko kubera icyo abagore mubeshejweho no kuba mwahemuka gusa?" Ati: "None reba umaze kuba wabyara," ati, "nta nubwo ushaka ko tuba twaba hamwe ngo turere uyu mwana kuri," ati, "none umva amagambo atangiye kuba iwambwira." Bagenzi, hari igihe umuntu aguhora ikintu utazi. Ese nk'ubu uyu mwana w'umwamarayika mutoya ari kuba yazira iki? Ari kuzira amakosa ya papa wiwe ngo ni uko ari umukene. Ahangaha Asanati yatangiye kuba yabwira Rava ati: "Ibyo byose uri kuba wakivugisha kuri uyu munsi," ati, "nta kintu biri buze kuba ibyagutabaraho cyangwa se ibyahinduraho," ati, "uburyo amazi yabashije kuba yarenga inkombe aba yagiye, ndetse nta n'uba wayagarura." Rava yatangiye kuba yambwira ati: "Ariko Wasanati, ngewe ahangaha mpagaze imbere yawe ndi kuba nagusaba imbabazi, ndakwinginze igaruka tujye kuba twafatanya kurera uyu mwana." Ati: "Se ngiye ko nta mabere ngira?" Ati: "Ko ndi umugabo kubizi," ati, "urumva nzabona umwanya wo kujya gushaka akazi kandi umwana wanjye nzi ko ari mu rugo wenyine?" Ati: "Se urumva bwo ibyashoboka gute kumusiga mu rugo wenyine?" Asanati niko kuba yatangira kwambwira ati: "Dudududu," ati: "Ariko umugabo w'imbwa koko," ati: "Ntabwo nari nzi ko abagabo b'imbwa mukibaho." Ati: "Ngewe urabona ukuntu nsuku nukomeza uko nakongera kubana nawe." Kumva umugore wari uri ahangaha yatangiye kuba yambwira ati: "Se bwa mbere mujya kubana bwo wumvaga atari umugabo wo kuba mwabana nawe?" Kumva umugabo wari uri ahangaha yatangiye kuba yambwira ati: "Chérie," ati, "se ubundi waretse tukareka igirwa mugabo yawe," ati, "tukava ahangaha tukigendera?" Umugore ahangaha nawe ati: "Ariko abagore namwe iyo mumaze kuba mwahaga cyangwa se mwarengwa murishyantutsa koko." Umugabo wari uri ahangaha nawe bigaragare ko atari shyashya, ndetse yari ari kuba yamubwira ati: "Icyo ugomba kuba wakora ni ukuba wamubwiza ukuri tukava ahangaha tukagenda." Kumva wa mugore gukomeza kuvuga, Asanati yaramubwiye ati: "Wikomeza kuba wansakuriza nawe wanshinze y'umugore we," ati: "Ndakwiyamye, mvanaho urusaku rwawe, ntarwo nshaka kuba nakumva." Rava we burya nk'umugabo uba ugomba kuba wacisha make mu buzima. Yakomeje abwira umugore we ati: "Basi chérie," ati, "ndakwinginze, ndagusezeranya ko ngiye kuba nashaka ibyatunga umuryango wanjye ndetse byabasha kuba byadutunga, tukabasha kuba twabaho twishimye ndetse tugatunganirwa, ariko ndakwinginze garuka." Umugore niko gutangira kuba yamubaza ati: "Se ufite imodoka?" Naho wa mugore nawe akaba yamubwira ati: "Se imodoka urabona ariyo ngenzi muri ubu buzima?" Ati: "Cyangwa kuba mwabyara mukishima, mukabaho mu buzima mwishimye," ati, "nicyo kibanze?" Ati: "Ariko ubundi mwabaye mute?" Asanati niko kuba yambwira ati: "Rero ngewe umukobwa w'i Kigali," ati, "ntabwo nishimiye kuba mu buzima butagira imodoka." Umugore niko kuba yambwira ati: "Ariko niba ushaka imodoka wakagombye kuba wabana n'umugabo wawe mugakora, mukabasha kuba mwayishaka." Ravawe niko gukomeza amubwira ati: "Wikita ku magambo uyu mugore ari kukubwira, atari kuba yabiterwa n'uburakari rwose," ati: "Ariko ndakwinginze Asanati," ati: "Asanati, ndakwinginze nyumva." Umugore nawe ati: "Ndakwinginze basi bwa rimwe," ati, "basha kuba wamwumva, imube mwasubirana, mujye kuba mwarera umwana." Umwana niwe wari uri kuba yaba ikibazo ahangaha. Kumva umugabo ahangaha bari bamwise Simifu. Simifu yakomezaga abwira Sanata ati: "Ariko waretse tukaba twava ahangaha tukigendera?" Ubwo Rava nawe nibwo yakomezaga asaba imbabazi, yinginga, ahatiriza, abwira umugore ati: "Chérie," ati, "urabizi ni wowe buzima bwanjye bwa mbere," ati, "urabizi ndetse ni nawe mugore wa mbere tubashije kuba twabyarana," ati: "Rero ndakwinginze wibasha kuba wansiga muri ubu buzima ingube wantera umugongo ngo ugende." Kumva umugore wari uri ahangaha Jowa nawe ntiyari ari kubasha kuba yabikurura ngo abyumve ukuntu uyu mugore yari ari gushaka kuba yasiga umugabo ndetse ufite akana gatoya. Asanati yakomeje yitegereza umugabo w'iwe ahangaha arava, ndetse arava akomeza amubwira ati: "Ndagusezeranya ko nubasha kuba wangarukira tukajya kuba twakita kuri uyu mwana, nzabasha kuba nakora igishoboka cyose mbashe kuba inagushimisha." Ahangaha arava nubwo rwose yari umugabo ukennye cyangwa se utagira ubukungu bukungahaye, ariko yari yifitiye umutima mwiza. Niko kuba yabwira Simifu ati: "Ese Simifu, wowe ntabwo wari ko uwo mugore akabasha kuba yaza nkajyana nawe?" Asanati kumva amagambo umugabo ari gukomeza kuba yamubwira, yarongeye afungura ahangaha mu modoka, aramubwira ati: "Dore ibintu nari mbashije kuba inasigarana kandi byari urwibutso kuri njyewe," ati, "ariko ngibyo bijyane," ati, "ndakeka njyewe nawe nta hantu tuzongera kuba twahurira rwose," ati, "nizere ko uri kuba wanyumva neza. Buriya ngewe inama nakugira nk'umugabo, ntugakunde kuba wahatiriza umuntu kuba yabana nawe buriya mu buzima ubayemo, cyangwa se wakifuza ko umuntu mubana ariko mukabana ari ku gahato." Ahangaha Rava yabonye ko Asanati nta kundi, ndetse niko Asanati kuba yamubwira ati: "Chérie," ati, "ubu ngubu ndatekereza ugiye kuba watangira ubundi buzima bushyashya tutari kumwe." Rava niko kuba yamubwira ati: "Ndabizi neza ko bizangora," ati, "ariko ndabizi ndaza kuba inabasha kuba nabicamo," ati, "kandi ndakwifuriza ihirwe n'ishya mu buzima bwawe," ati, "kandi ujye uhora wibuka ko nubwo ugiye nagukundaga." Disi nk'umugabo nawe ntiyabashije kuba yaripfana cyangwa se yarisigarana, yabashije kuba yamubwiza ukuri. Simifu na Asanati niko kuba bava aho ngaho baratangira baragenda. Ahangaha arava yasigaranye umwana we, ndetse asigarana na wa mugore wari uri muri bisi tutari tuzi ahantu yari agiye, ariko we yari ashaka kuba yafasha, ariko birangira byanze. Rava yasigaye aseka ahangaha, ariko ari ka gahinda kavanze n'akababaro. Yatangiye kuba yabwira Joanna ahangaha ati: "Ndabizi neza ko ubuzima bugiye kuba bwamera sawa cyangwa se bwamera neza." Niko Joanna gutangira kuba yambwira ati: "Se uratekereza biri buze kuba byagenda gute, cyangwa se ari iki gikurikira?" Rava niko kuba yambwira ati: "Ubu ngubu ngiye kuba najya mu rugo, mbashe kuba natangira kuba nakita ku mwana wanjye," ati kuko niwe kintu cy'agaciro cyonyine mbashije kuba nasigarana muri iyi si. Ati: "Se k'abagore cyangwa se mama wiwe ubonye ko abashije kuba yampemukira," ati uri kumva nabigenza gute? Johanna yatangiye kuba yambwira ati: "Se nta yandi mahitamo ufite wabasha kuba wakora cyangwa se wagenderaho?" Rava niko kuba yambwira ati: "Sha, nta yandi mahitamo ufite," ati kandi ubu ngubu sinzi n'icyo nakora, ati ariko ndi kumva byancanzemo gakeya, ati ndatekereza biri buze kuba ibyarangira. Ndetse ahangaha arava n'umugore batangiye kuba baganira ndetse bishimamo. Umukobwa Johanna niko gutangira kuba yambwira ati: "Se uri kubyumva gute mbashije kuba inaza mu rugo nkagufasha kwita ku mwana?" Irava we niko gukomeza kuba yazengaguza umwana aho ngaho, amubwira ati: "Cecekere kibondo," ati "cecekere kibondo." Kumbe bigaragare ko yari ari kwirengagiza ikibazo umugore yari amubajije, ndetse yari ari kuba yabwira umwana we ati: "Kibondo, biraza kuba byamera sawa nubwo mama wawe atari hano." Kumva agiye kuba yatangira kuba yagenda, Joanna yarongera aramuhamagara, aramubwira ati: "Ese ikibazo cyanjye ko utari kuba iwacyumva cyangwa se wakinsubiza?" Brava niko kuba yambwira ati: "Nyuma y'ibyo mbashije kuba nabona se," ati nawe uraza gushaka kuba waza mu buzima bwanjye, nawe ukabunsigamo? Joanna yatangiye kuba yamubwira ati: "Njye ntabwo nshaka kuba nagukora ibyo ngibyo," ati ndashaka kuba naza njye nawe tugafatanya kuba twarema umuryango mushyashya, ndetse nkabasha kuba nagufasha kwita kuri uwo mwana. Rava niko kuba yamubwira ati: "Ntabwo nshaka umuntu uzongera kuba yambabaza cyangwa se ngo ababaze n'umwana wanjye," ati kuko urabona agahinda ko ni kose. Joanna niko kuba yambwira ati: "Tuzamo," ati "tuzamo," ati ngewe nawe, ati ku bwanjye nzaba mpari igihe cyose uzaba unkeneye n'umwana. Umugabo Brava, nubwo yari amaze kuba yabura urukundo rwe rw'ubuzima ndetse babashije kuba babyarana, ahangaha yari abashije kuba yakongera kuba yabona umugore ndetse mwiza, ndetse ugiye kuba wamufasha kuba yakita ku mwana we, ndetse akamufasha no kuba yamurera. Johanna niko kuba yambwira ati: "Ndatekereza ubu ngubu twagenda, twava aha ngaha tukajya kuba twakita kuri uwo mwana. Nujya guhemuka, jya utekereza rimwe cyangwa kabiri, ndetse utekereze kuba ugiye guhemukira ngo bizamugendekera gute." Dukorere subscribe, ndetse ujye no muri comment tubwire uko ubonye inkuru yacu. Wibuke gukanda like no gukora share kuko ni ingenzi cyane.